Fido na Fido aho ngaho kumushishi to turashaka maritona maritona ni muzizane turazishaka ara abantu benshi baba bashaka gusesengura bigira iyo mishici tariko banakeneye nicyo kunywa kandi kidasembuye nta kindi rero nabarangira kitari maritona nicyo kunywa gikorwa n'uruganda rwa Skol niki nta kibazo gitera na kimwe ndetse nabakeka ibyo byoga mwa birariye mukazinduka mwa mumerewe nabi cyane mutikuramo iyo maritona mugahita mumererwa neza barakubwira ati rero hose mu mabutike mutubari mu mahoteli ni murangure maritona abanyarwanda barayikeneye hanyuma kandi kinamba cyabo to savo imodoka barayoza neza barayikoraho yaba muri moteri barayikoraho imbere kuri iyo misego yayo barayikoraho hose imodoka ukayikura mu kinamba nta kibazo kandi baragufasha kugira ngo ite yumuka vuba vuba uyikomezanye gahunda zawe za buri munsi uba wibereyemo ni muri Autosavo kinamba rero gerereye hano Kicukiro Sonatube imbere ya Classic Hotel urahabona rwose maze ubagane imodoka bayoze ba nashobora kuza kuyifata wuri ubahamagaye baragusanga maze bakaza kuyikugarurira igihe kigeze rwose bamaze kuyitunganya neza cyane. This is Friday cyangwa se Furahi Day niko abantu bakunda kubivuga ngo rero nta handi w'ibyishimo rwose nta handi tugomba kujya kwishimira atari muri Esperanza Moteri ni kwa gatanu birumvikana mu kagoroba barafite akaziki akabyiniro kanwa gafunguye aba DJ baraba babukereye ari nako kandi mukabari naho ibyo kunywa bitugeraho bisembuye n'ibidasembuye hari n'abavuga bati na coffee turayishaka Esperanza Coffee Shop nayo irahari abandi bakavuga bati ariko niko mu gikoni bimeze bite bamucuma babukereye n'abandi bateka amafunguro atunganyije mu buryo bwa gihangizo za brochette iyo samaki nkuko irimo umuceri igisafuriya inyama yitwa shabarari ifite uburyo buhebuje hanyuma bakanakubwira bati rwose niba ushaka no kurara nta n'imvura iguye cyangwa se itaguye uvuga uti nge ndarara we ni mu macumbi ya Esperanza Moteri ni hari igikundo uri imbere y'amarembo y'ishuri rya Petit Prince uva kwa rugendo ku Uganda kakamagara 2024 hamagara kuri 0783851111 ariko n'abari mu gashyushya mugende mujye gusesengura yo mu cyuga abava mu makawa ibwera mvura no muri utwo duce aho hose rwose Esperanza irakwiteguye hanyuma nkakubwira ni muri Esperanza nuhagera ubasabe yitwa Fimbo Gin ubabwira uti nkeneye icyo kunywa cya Fimbo Gin ku wa gatanu ejo byukumeze neza cyane niba ufite izindi gahunda uzazikora ntabwo iterango vani tera umutwe Fimbo Gin kabisa iranagufasha kuba wayikoresha cocktail ba bantu bakunda uruvange rw'ibyo kunywa hari abantu mugera hano mukavuga muti jyewe nkeneye aka kantu nkeneye kumva kaka whisky nkeneye kumva kaka likeri twose ukatwumvira hamwe ariko rero iyo ngiyo akakayicamura neza cyane akayitunganya neza cyane ni ka Fimbo Gin rero nicyo kunywa kimeze neza cyane inapakinze neza riga ni sirimu abacuruzi nkakubwira ngo iyo uyiranguye bijyanye n'uko ikunzwe bijyanye n'uko abakiriya baba bayisaba cyane urwo nguko nawe ruba uri hejuru kabisa Fimbo Gin iyo Fimbo Gin izanaboneke no mu bantu bazakorera ubukwe muri Luxury Garden Paris hariya ni Norvege rwose murenge wa Kigali bakubwira ati ni mu ijoro rya karindwi barakuvuga ati ni ku butaka butagatifu abahakoreye ubukwe rwose bahava banezerewe cyambere hari parking nini abazanye amamodoka yabo barayahaparika bafite ubusitani bunini aho mwicara mukanezerwa amapartoma arahari mushatse mwararayo ma maison de passage mukatinda mukamara igihe mukaruhukira rwose ndetse we na restaurant na bari ibyo mwazanye iyo bishize cyangwa se ibyo mwateguye bishize muhita mwinyabya bakabategurira hariya muri Luxury Garden Paris ni hariya Norvege nyine mu murenge wa Kigali ni mujyeyo mu booking amatariki abenshi baba bayafashe so reka duhite dukubita tubangura rero duhere ku ikipe y'igihugu Amavubi reka duhere kuri Bushari hajya ngo nitwa Bushari ngo twakoze Bushari niwe warutibatije watubatije uti nitwa Bushari turadwinga cyane burya ngo natwe ngo tuba ari utugome twafashe rutemikire rero ko bajyanye natwe inshi kuko twa Bushari byanze kunze intege nitwa kubera ari bato batujyanye ari 20 natungaye ariko na 20 bajyanye tu Bushari 20 ariko ko ntibajyanye bake ese ubwo bajye uri competition naje numva bajyanye ubwo tu dikuvuga twiruka nge numva bari kujyana byibuze abakinyi nka 20 wenda na batanu ese ikipe igiye gukina umukino umwe ijyana 23 nacyo ni ikibazo ikipe igiye gukina irushanwa ikajyana abakinnyi 20 bajyanye bake pe cyanye bake 20 ruhamya nkiko yiva ubwo bajyanye tubushari 20 tubushari 20 ubwo akabushari ka mbere ruhamya nkiko
kakabiri n'utubushari nyine abineza fils François akabushari ka gatatu Iradukunda Moria akabushari ka kane Kayiranga Fabrice akabushari ka gatanu Masabo Sami akabushari ka gatandatu Kanamugira Arsene akabushari ka karindwi Nije na Buduru akabushari ka munani Niyongabe Emmanuel akabushari ka cyenda Sindi Jesus Paul akabushari ka cumi Sibomana Sultan Bobo akabushari ka cumi na kamwe Iradukunda Pascal akabushari ka cumi na kabiri Muhoza Daniel akabushari ka cumi na gatatu Yangire neza Rohe akabushari ka cumi na kane Inyimana Elisa akabushari ka 15 Uwineza Rene akabushari ka 15 Ndayishimiye Didier akabushari ka 17 Vicky Joseph Rola akabushari ka 18 Musabyimana Thierry akabushari ka 19 Nakabera Justice Yannick Kumbuza ka 20 ahubwo bajyanye tubushari 19 ayayayayayaya ko bajyanye mwene mafitse ngo se kubamusize yasigashye hari icyuma se nibuze bari bafite ngo gipime imyaka ngo bavuge bati wowe tukugeje ku cyuma bamwe bashobora kuba basigaye kiranwigira aya nabonyeze ikipe ari ukuntu nyine bata batazubaha cyangwa se n'aya marushanwa sinzi ukuntu biba biraho n'ubu ni no gushima Imana ko naba 19 bagiye none ko hari igihe tutitabira irushanwa riheruka nitwari turimo ariko tujye tumenya ni tutitabira aya marushanwa tujye tuzirikana ko tutatera imbere kuko igiti kigororwa kikiri gito cyane none niba utaritabiriye aya bataranye imyaka 20 uyu munsi niyo mpamvu usanga umuntu nka umborenga ushaka umusimbura w'imyaka ikaba myinshi ukamubura ukabona rwose harimo icyuho hagati ya umborenga ukajya muri izo kipe ntoya twita zakabaye zirimo abakinnyi b'abane zizarutsiro ugasanga abo bakawunga abo bangira Imana Alex n'abantu bakikinira abasaza ukajya ngo ni ikipe yamuzeye kwiza ariko ibyo byose nyine bituruka ko abo bana ukajya muri marine yabareraga yarizwiho umuco wo kurera ugasanga nayo yigiziritse mu banyamahanga ndetse na bamuze ku izi ntiwabo ijana ku ijana so n'izi kipe nkuru nuko nguko ugashaka umwana ukamubura nibyo twavugaga uyu munsi akaba yari umwana wo muri APR uri murakina neza uri muri iyi kipe ariko ukareba ikipe nka APR ifite irerero ifite akademi ugashaka mu mwana ugaheba ubundi ugashaka izo za Rayon Sports naho ni ukupfundikanya mu 120 uretse wenda kuvuga ngo baba Sindi Paul na Iradukunda Pascal nabo muri Rayon muri 120 hakaba habonekamo abakinnyi nibuze batatu bane mu makipe yabo ari ibyatwa ndetse n'ubuhanze ku mugabane w'Iburayi bari kubarwanira cyangwa se ku mugabane w'Afurika bari kubarwanira Rayon Sports na APR zikanuye amaso zivuga ziti uyu mukinnyi byanze kunze tuzamugura tuzamutanguranwa ariko urajya kubareba ubarebe usange bose ni kandi intero y'abantu bose ugasanga ni development tukaba dufite umuntu nka directeur technique wicaye hariya washaka umurimo we ukavuga uti irira amafaranga niwe muntu ufite umurimo utekanye wo kwirira amafaranga bira ugasanga no guhura ariyo mpamvu bazerike shima Imana tuba abana babonetse gutakaremekanya ibintu adeverwa vara dufashe twakoze ibinibi kukubwira abana baturutse bikagorana tukagira komisiyo ishinzwe development yo muri Ferwafa tukagira byitwa ama centre de formation tukagira ibyitwa ama junior biriho ariko wajya kureba abakinnyi bafatika muri iyo junior cyangwa se muri ayo biriyo kipe bagiye ukababura hari n'ikindi ugomba guhita wongeraho no kwibaza uti nimba ugiye guhangana n'ibyo bihugu tuvuga ko wenda binafite iyo development ndetse banagira ayo marushanwa twe tugiye kubatsinda tugiye kugira ngo tubone iyo kalifikasiyo twebwe uko tugenda turagenda tukabimenya tugezeyo bitewe n'uko zihagira nabonye dusigaye tugira n'urwitwazo ngo yeyeye mwarwo ngo mwabibonye ngo biriya binyake nyamwe ngo bishobora kuba birengeje imyaka barakoze ibi bigande ngo amata ko yabyo ngo mwabibonye none wowe wananiwe gutegura abakinnyi bawe niba erega nibyo bisore wabibona ute se utarabiteguye niba abagande baragaburiye abo bana babo bakaba barabakurikiranye kuva hasi kugera muri iyo mukino y'abakiri batoya muri mu byitwa big league bakabakurikirana wowe ukaba uri aho ngaho ngo abakinnyi bazizana urumva se nyine byahurira hehe birangira uri kurira nyine uri kunwigira ubwo rero ni sekafa rwose berekejemo nta mahirwe dufite yo kuyegukana mbabarira umbwire nubwo tukanyuzeho twigirukire competition bari mu itsinda rya mbere Tanzania Djibouti Kenya na Sudani ni ukuvuga ngo bazakina imikino ingahe hafi itatu ni imikino ine bazakina imikino ine mu itsinda muri mu itsinda rya mbere tuzakina imikino ine none irushanwa sinzi ukuntu baravuga ko rizatangira ku itariki esheshatu rikarangira ku icumi mu minsi ine bazabiringaniza bate oya ko gahunda ku itariki esheshatu kugera kuri zingahe ku itariki esheshatu nibwo rizatangira rigeze ryari rigeze
Tegereza tariki ya 20 nibwo finali zaba. Nibwo finali zaba. Okay. Kuko ngo rero gahunda yacu reka mbanze wenda nkunyuriremo gahunda yacu kwiteye. Tuzahera kuri Sudani. Ku itariki ya 8 ni kuwa kabiri w'icyumweru gitaha. Yego. Dukurikizeho Kenya ku itariki ya 10 saa 9 azaba ari kuwa 4. Dukurikizeho Tanzania ku itariki ya 13 saa ari ku cyumweru w'icyumweru kindi saa 12 dusoreze kuri Djibouti tariki ya 15. None se Faustin kujyana tubushari 19 n'ubukene n'ukubura abakinnyi mwambwiye igisobanuro cy'ibibintu kuko tutabeshyanye imikino ine ukajyana abakinnyi 19 cyangwa 3 ntumbwire ngo abakinnyi barahagije uje uretse nibyo uranebe no mu mikino ya gishuti hari bamwe nka Pascal arakubwira ati numvaga mfite umunaniro yego nese nimba ari captain akakubwira ati numvaga mfite umunaniro uramukinisha imikino yose nese n'ukubura tubushari twinshi amavubi ntago aproduisa oya bari muri camp bo mubare ndakiye kurenga bo ikiriho nta nibyo twavuze ntabwo bategurwa na Eric Nshimiyimana kubwira ko kubabona biragorana ubwo no kujija umuntu wajyanye ikipe rero nabyo biba bigoye none se sibyo n'uyu muntu ajyanye abakinnyi 19 mu mikino inagiye cyangwa se tatagiye gukina ese da ahanyanyaje akagera no kuri finali ubwo murumva yazagira y'amahoro biragoye abanga busanga rero ni dasi babaho tukazongera kuvuga ngo muribuka ngo yanda 17 ngo yakanaka imyaka igashira ari nk'ibiri abo bantu batarongera guhura uzanda 17 nibuka nibuka nda 17 yo muri covid muri 2020 ya Batista yari ku Gisenyi yagiye ku Gisenyi bakaritagura hari niyabayeho yayindi Djibouti twananiye gutse yaba Kennedy abantu bose barahondaguye amakipe yose yarahondaguye ari nk'ingoma y'abapolisi kandi bakinye mu Rwanda ariko nyine ibyo bikabaho abitwa ngo mushinzwe umupira w'abana muri izo komisiyo ari muri Ferwafa abitwa ngo muri iyo direction technique na directeur technique niki gikorwa ariko n'amakipe yacu ariko amakipe buyarenganya Faustin umwera arya bavuga ngo iki umwera uturi ku bikurira hose niba Ferwafa itabahaye umurongo cyangwa se niba n'umurongo yabahaye ari uwa nta kigenda umbwira ko amakipe yakwiha umurongo ye biragoye ariko se dufite development none se Leonid academy zacu zo zimaze iki academy se zagira umurongo nawo zitahawe nyine n'abayobora uwo mupira ariko academy ni ikipe ifata initiative yayo no igakina nande ubu tuvuze academy zo ku mugani burayi n'ahandi sa academy ikorera ibyayo igakiramo imbaraga ariko burya abagenda bagira umvio initiative bari ya ekipe ubu tuvuge ubwo igihe twabonaga seke sibyo yamunyandamutse yari initiative tuvuga tuti uyu mugabo arakora ariko ariko ntabwo yari inshingano kirageze se tuvuga ko twe dufite yari Richard Tari dukomeye ugira ngo seke byari biyorohiye yakinaga na APR yonyine nuva icyo gihe hari hari academy ya APR ya seke ni ya Ferwafa yisonga zikaba nizo zihari zonyine ni ukuvuga ngo nubwo zari zihari nabwo ibyo zagombaga ku maximiza ntabwo aribyo bya maximije kuko zari nkeya zakinaga zonyine nibuze iyo haza kuba harimo n'izindi nyinshi none se none uyu munsi ko tuvuga ngo hariho youth league ngo hariho rushanwa rya under 20 ariko usanga biba ari icyitiriro none se na uzahamagara Kennis umubaze utari ko ko bigiye twa ko hari amashinyo urumwa Kennis yigeze kubitangaza cyaje yavuga ngo mvuye mu mupira w'amaguru yaravuze ati kuva mu bana kugera mu bakuru ahantu usanga makavu yahantu none se nyine urabishyiraho yego academy yawe yishyizeho ariko se bifite organisation iyi academy hari organisation ku buryo nibuze uvuga uti rebi ya Paris Saint-Germain ya Bayern Munich so kwirwa ziraho zitoza gusa arizo zakabaye arizo zakabaye ari example kuko zifite amikoro cyangwa se bakanazishimira zifite abakozi bahembwa so kwirwa bitoza hari ya hari competition ari umva ariko abantu batubwira ubundi muri aba ba ariko bo ntibari bakura harimo abakuze muri Paris Saint-Germain harimo abagiye batora abasore hari abagize 18 19 bagiye bajya mu zindi akademi ibaze kuba tudafite akademi aha utanze urugero rw'ifatizo ubu manzi umbwire muri izi za akademi Paris Saint-Germain imaze imyaka imyaka ingahe Paris Saint-Germain iri mu myaka 4 mu batarengeje imyaka 20 Faustin ubu ukwiriye no kubona mu ufite imyaka 17 ufite tara exceptionnel 16 udasanzwe 16 udasanzwe hanyuma rero muri aba babushaka uruko tubushaka uko tuvuga za Uganda bamuri cyabo babaye uko na baramini ya mare ufite 13 none mbwira muri utu tubushaka 19 mbwira nibuze dutatu tuvuye muri Bayern Munich cyangwa se Paris Saint-Germain arabari mu tubushaka ko mu nongere nyuzamijisho nyuzamiturushe guhamya mihiko wapi na amaze n'igihe
ushanda gusanga yirengeje undi mbwira utundi tubushandagira nkubwira kagende mbanze shaka rwa rutonde rwa cyangwa kuri urwo sinabonye bati harimo abantare senzi niba harimo wa Paris Saint-Germain cyangwa se Bayern Munich wenda n'abadukurikiye babatoza namwe mujye mutubwira hari wa Paris Saint-Germain cyangwa Bayern Munich mubona muri iyi kipe akaba yaje muri under 20 ubwo rero tukavuga tuti nta murongo uhari oya batwandikire batwongeye kumva nta ututubushari mumbwire 19 mumbwire tune nibuze tuturutse muri ama academy Paris Saint-Germain cyangwa se Bayern Munich kuko umuntu w'imyaka 16 asho igihe afite impano idasanzwe yajya no moteri y'imyaka ahita akina kuko nimba uvuga ngo ugiye gukina iryo rushanwa wenda nubwo ryaba ari under 18 cyangwa se under 20 kugira ngo nizere ko mu myaka iri imbere uzaba ufite abakinnyi abo bakiri bato igihe bafite bagomba gukina ariko kuko nyine ariko Paris Saint-Germain nababonye ntabarimo ntabo reka none se urambwira ko ntavuga ngo Ivan Appel Habineza Fils François Etoile Terrestre Kayiranga Fabrice Sunrise Kanamugira Lisene Gasogi United yego Masabo Sami Intare uwo bita Niyongabo Emmanuel Sunrise yego Sibomana Sultan Bobo Marini Iradukunda Pascal Rayon Sport Muhoza Daniel Etoile Terrestre yangiriye neza Liroye Tony Academy Tinyimana Elisa Musanze FC Uwineza Rene Intare Cindy Paul Jesus Rayon Sport Vicky Joseph nushaka wereko nushaka umwomeka kuri tsinda batsi oya nushaka tsinda batsi nushaka umwomeka kuri tsinda batsi ndo rwo yamuhaye Rayon Sport Musabyimana Thierry yini Academy mu Faransa Kabera Justice Yannick nawe ni Cheville Academy niyo muri USA abo nabagiye bahamagarwa batu nababandi bakera yose nta mukinyi numwe wa Bayern cyangwa se Paris Saint-Germain nta urutonde nifashije ni urwa kera babandi batarana kuba mu bafite 17 muri iyi Academy ya Paris Saint-Germain cyangwa se Bayern Munich na urageza 17 barayifite se babura cyangwa 16 reka tuvuge 16 ko bagiye bavatamo tuvuge nka Paris Saint-Germain mu bushize bafashe mu Bayern Munich bafashe mu byiciro bibiri bafashe abari hagati ya 13 na 14 bafata n'abari n'abatarengeje 17 babandi bagiye mu Budage byari nabikuru rwose byari bikuru byari bisa babandi byabindi byari bisaza nibyo bagiye gufatira uyu munsi abuzemo ufite 17 ya 18 barimo gukora ikinyuranyo muri rushanwa ese kwa hanga hariho hashakirwa imikino hashakirwa n'amakino nyine byabandi bavuga ngo imikino ifite imikino ingahe mu maguru aho hantu abo bantu batajya muri ayo marushanwa y'abatari imyaka 20 bafite 17 urambwira ko bazajya mu yahe kwa ahubwo amafaranga ibi ngibi bya Paris Saint-Germain na Bayern Munich ngiye navuze nabyise ko cyane cyane ibi bya Bayern Munich ni ibyo kuza gushyirishamo abanyarwanda bamwe na bamwe bakabifungirwa wenda binyuze nabo mu makosa bikoreye ariko nta ndakubwiza ukuri kugira ngo tuzabone umusaruro wabyo bizagorana ni umusaruro w'abantu bo kugira ngo turishyira kuri Ndeseronida turishyira kuri Ferwafa na Direction Technique cyane ko bamwe na bamwe bakubwira bati uko izi academy zabayeho nta kaboko tuzifiteho ariko nta n'ubujyanama batanga akavuga bati ahanini usanga byegeye cyane kuri RDB uzise bijyanye n'amapartnership ayama rero cyangwa se n'amakipe yayo afitanye n'u Rwanda ibyo ntacyo byagatwaye ariko tuvuge niba RDB ntize umupira ije yewe ikagirana iyo partnership na Bayern urwego rureberera umupira ni federation yewe na ministeri abatoza bajya gukora selection batangwa nande na Ferwafa n'amafaranga bahembwa ni ministeri ni amafaranga bahembwa ni niyo ministeri abenshi ni abakozi ba ministeri ubujyanama uruhare runini ruturuka muri izo za direction technique na Ferwafa ariko nabo inama bajya si inama zagirira akamaro uwo mupira ahubwo bapfa kumva ngo Bayern Munich yaje guselekisiyona amafaranga umutoza mukuru n'umwungiriza abaganga bazavura ahangaha kandi barabana ababyeyi b'abana tuzaryamo amafaranga nimuzane cyane muzane abana banyu bazajye mu Budage cha ni icyo ngicyo bakirukanyira bati uyu nguyu afungwe ibyo yakoze sibyo nyamara arimo arakwereka impano ahubwo wowe urashaka kwizaniramo abandi bana yego icyo rero ugasanga rimwe na rimwe aho kugira ngo babikore ngo byarangira tu blaming urwo rwego n'ubundi rurerire mu mupira w'amaguru ntaho Ferwafa yabikwepera ntaho yabikwepera ntaho uyu direct technique nibo bakora selection none
erega Faustino niba nzanye bifaranga byinshi nkaba ntazi umupira nkaza kubimena mu mupira wowe iyo mbimenyemo bigapfa ubusa kandi narakugishije inama kandi uhambereye kugira ngo nk'umuntu w'umutekinisiye ungire inama nawe umufatanya cyangwa wafashije mu kwangiza ibyo bintu nyamara wakabaye niwe munyabyaha wa mbere kuko njyewe intambwe ya mbere yo kuzana amafaranga nayazanye kandi mukunda kuvuga ko ari yaba yabuze iyo rero atabyajwe umusaruro ahubwo ubwo initiative ya RDB ni nziza n'igihugu kabisa avuga bati tuzamura impano z'abanyarwanda ariko hakaba baba responsable babiba mu munsi kundi biyita abatekinisi babizi rwose ni federasi bamo benshi yego ariko abo ngabo bakaba aribo babizambye nibuze seda abo bakabera wambwiye bagiye baturutse muri ayo makademi bagiye burayi baturutse muri ayo makademi cyangwa nabo bikuriye burayi nyine reka mwese abametisi se ntiwababonye ntaho none se ubwo urumva bimaze iki nakubwira nti bizarangira izo za akademi za Paris Saint-Germain na za Bayern Munich uretse ibyo bintu bya visit Rwanda no kwambara kuri nyine kubyambara n'iki ariko mu bijyanye n'umusaruro production mu bijyanye n'abakinnyi twabona mu kibuga bishobora kuzarangira nta nabo tubonyemo n'ubundi dukomeje kugenda kuri aya ma centre de formation ndetse n'ayo makipe nyine agenda zamura abo bana bitewe n'uko bababonye aha nibyo rero ubwo amahirwe masa mukino wa mbere bazakina mu cyumweru gitaha ngo nande harya bazahera ku ikipe y'igihugu ya Sudani Sudani yepfo Sudani ya nyayo Sudani kandi ubu Sudani wasanga ituri mari cyonde tatu atete hari byana byirabura bya Sudani ni bigabo bimite 23 tubikina muri za Hilali ubwo rero ni ibyo ngibyo tujye ku ikipe nkuru turimo turirukanka cyane muri izi kipe z'igihugu ikipe nkuru ku munsi wejo umutoza yari yahaye umwanya itangazamakuru kugira ngo aganire nawo n'inyuma y'imyitozo n'amaze iminsi nyine ku bakinnyi ari kumwe nabo biganjemo aba hano mu Rwanda ariko yagiye anakira n'abandi bavuye hanze nk'aba ba Johan Marvin Curry bamanzitse ku munsi wejo batangiye imyitozo Fiacre nawe nuko yari hasesekaye kongera abandi bakinnyi barimo bagitegwa arituru bagiye bakora imyitozo bahagaze neza rero ku rugamba bafite imbere rwa Bene Onidasi bahagaze neza cyangwa bari yumva ko bahagaze neza oya banahagaze neza amavu bahagaze neza amanota abiri bafite bakuye imbere y'ibigugu none iri minota rya Nigeria ubu twavuga ko duhagaze nabi none iyo Bene ntifite atatu niyo ko tuyitsinze twayicaho ariko ntibiraba none se rero ntidubu tuvuge ngo uyu munsi amavubi nahagaze neza erega nicyo cyizere bafite bagishingira kuba bahagaze neza overall washobora kuvuga ko bahagaze neza udakurikije urutonde rw'uko amakipe akurikirana wenda mu itsinda barimo ugakurikiza uko muri rusange wavuga ko bahagaze neza ukurikije umusaruro byibuza bitandukanye n'umusaruro twagiraga mu myaka ibiri ishize kuko yabiri tuvuga twayagiraga muri match eshatu ubu nibuze turizera ko amavubi ashobora kugira amanota umunani cyangwa se ashobora gutsinda umukino runaka kera twabaga turi aho ngaho rwose nta cyizere na gito utabwira umunyarwanda ngo ujya kuri stade Nyamirambo dore ko ariho twakiniraga umwizeza ngo itsinze iraboneka ariko umunyarwanda nawe ushobora kujya kumahora avuga ati Bene turayitimbura hanyuma rero ndabanza mwibarize rero Bene ni igihugu kimaze imyaka rwose kituzengereza reka mvuge ngo kidutsinda kuko Bene inshuro twayitsinze n'imwe gusa ibiri na cumi na rimwe kabisa ibaze icyo gihe abakinnyi hafi ya bose barari tayarinze cyangwa se bamwe benshi ntibagikina wenda uretse nka Runda na Medi Kagera abandi benshi ntabwo basanga muri iyo kipe y'igihugu iyi Bene uyu urebye amazina rero nidasi turusha amazina turusha abakinnyi icyo turacyemeranywa ariko uyu munsi iturusha amazina ntabwo ari hose muri departement zose ntabwo ari zose mpaye nka yanjye ntabwo ari zose eritse ntabwo iturusha hose ntabwo ari zose Bene iraturusha oya soma Bene wayibura se nushaka usoma ejo nge nari nyirimo nk'urugero uyu munsi bafite bafite Hotunji ukina muri Anje uretse gato twagiye si muri Defense akina muri Anje abanzamo iyi weekend uraza kumubona ari kumwe na Marseille bafite Olivier Verido ku mugoroba muri Rudogoretse yari arimo twagiye nta kibazo ariko ayireye gukinero Rudogoretse na zira ziba ari zimwe Anje mutsinzi gira ubwo ndi kuvuga amazina y'abakomeye Cecil Almeida akira mu gihugu cy'Ufaransa muri Socho se ni Socho wagize ngo hagati wagize ngo se na bagurete ntibaba ari bamwe
Samuel Girete niba bari abo ni bamwe zo zasocho ziba zimwe na za Ravier aha muni yukinira Wolfsburg oya wowe wowe narginye ya gusa ibyo by'amazina ntatwabonye kose ibyo bikina ibyo by'amazina kona Nigeria bo ndibifite abakina za Nottingham Nigeria yo za Napoli n'andi makipe bari bafite abakina Nigeria bo baba badukubye ariko Bene bo ndabyemera ko batatu wabasangamo ariko wabonye uko twakinye mu mikino leo ni do mukinyo mu cyo bera kudutsinda ariko baratuzomine cyane imwe kundi kubera iki se yaza guhera mu izamu gerega niho wari kubyumva none se ari umukinyi duvita ukina mu Budage oya nyine wowe uri kuvuga oya ko abaje ari umukinyi duvita ukina muri Ange muri Ligue oya uri kuvuga wowe ngo reka dufate wa Axe Centrale ya sibyo niba ari umukinyi wa Rudogoretse ni wa Ange abo bakinyi nibaruca nibaruta wa Iritipoli ni wa Azira yo muri Azerbaijan abo bakinyi araho bahuriye bakagira umukinyi ukina Romania uwitwa Roche ubakina kuri gatatu Romania urebye amarushanwa bakina n'abantu bakina ntago wagiranye n'abamavuri Romania na Chypre ni bimwe Eh kwa mangwende muri ayeri masoro abo ni bamwe rwose abo ni bamwe ubakinira kuri kabiri akini wabo Porto Novo mu gakipe ari iwabo uwo nguwo turaharuta cyane turaharuta kure cyane mwapfa nkakagera ibutare uruye eh hagati mu kibuga na ku BSSC ese kuki tarumekinye zamu mu muzamu wabo erega iyo winaga kuri muzamu wabo Marcel da Danjino Danju da ni Danjino akinira kini ikipe ya JDL Stars yiwabo ubwo urumva ko yari yafungura n'udushumi twa Ntwari Fiacre oya Fiacre aramurusha aha ubwo navuze mumini mumina kini wabo kuri kabiri hutunji akinira ikipe yuniwe na kubwiye ukina Ange Verdo agakina Rudogoretse Rocha agakina muri Romania Almeida agakinira Sosho nje nuva tujya kunganya benshi uwo kina muri Sosho akina ngo hehe kuri kangara uyu wa Sosho akina hagati mu kibuga numero gatandatu ubwo se yafungura udushumi twa Jihad oya cyangwa twa gatandatu wacu uvuga uyu nguyu oya vuga uvuga uyu nguyu ukina mu Bufaransa muri Stade Tunisie nabyo ni Casemiro nazo wagize ngo Sosho yapfuye ntabwo ikifite ntabwo gikomeye iri mu kicuro cyaka nta nubwo iri no mu cyakabiri Sosho eh ye aha yaba boneri yaba rubanguka ahangaha bagigira rwose hanyuma bandi bakinyi babo ni witwa Doku Dodo Francisco Doku Abdel Dodo numuwinga akina ku 10 ni wakina ku 10 akina he akina muri Samoa mu Misiri Kevin yagiye yo ni sanga Kevin ni akina ubwo twanzure ko ntabwo amazina akanganye cyane ntabwo amazina akanganye ikiza noneho kiniyongereyeho Junior Olaitan akinira Tuwaye mu Bufaransa niwe watsinze yatsinze igitego kuri match yatsinze muri match ebyiri kuri match ya Nigeria yatsinze igitego ndetse na match y'ikipe cy'u Rwanda Libya Junior Olaitan akinira Tuwaye cyo cyaka mu Bufaransa bene dumaze gukina imikino itatu ndavuga current mu bihe bya vuba tunganya mibiri tunganya mibiri idutsinda umwe hari mu wo twanganyirije ikotonu kuri Stade de Ramitsi nayo ariko tunganya Kigali twabacetse n'igitego inaturusha mayeri iraduhanije ayo mayeri ariko twamaga icyo gihe kandi twa dufite n'umutoza wa ntakigenda reka nacyo cyongereye twahinduye umutoza utamenye iby'amakarita utazi iby'amakarita utazi iby'amakarita ese umuntu utazi iby'amakarita ariko kumenya mayeri y'umukino gute hanyuma badutsinda match iheruka ariyo uyu mutoza dufite kimwe ku busa nge numva rero atari kinshi twarayimenye iyi Bene rwose tuzayitsinda aha umusaruro mwiza twagiraho ni uwuhe rero nida atandatu kuri atandatu arashoboka cyangwa ane kuri atandatu ane kuri atandatu arashoboka ubwo tugahita tugira abanota rindwi ko nge mbona mabiri oya bona dushaka kunganya rero turu oya ariko icyo nimba dushaka kujya mu gikombe cy'Afrika tugomba no kumenya gutsindira hanze abiri twaba duhiye oya biri yo ntabwo yaba ari rezilita nziza ariko ntabwo turi buvuze ntabwo turi buvuge na none amanota ane nimba ushaka kujya mu gikombe cy'Afrika yitsinde home and away gira atandatu uhita ugira umunani uyiceho uzasigara ushaka draw cyangwa utsinda iyo resoto ya gusoma iyo mibare mwese mwa muyibara oya ntabwo turi ku moto Libya ho nako Libya yaje mu Rwanda iyo mibare n'izindi ziba ziyibara ariko imibare yoroshye yorohera buri wese aho zose ziba zicungacunganira ziravuga ziti ningi wabo dushobora kunganyiriza ariko nizi wanjye ikipe zose zigomba kuyitsinda buriya zose ni cyane cyane izi kipe zitari nini
Nigeria niyo ibivuga iti nzajya ni wabo mutikurireyo ibyo ntacyo bintwaje ariko izi zose ziba zikorana imibare zivuga ziti ninge wabo nzagerageza nkuri bishoboka byose tunganya ariko iwanje nzayitse ayo mu rugo nyabone ayo mu rugo nyabone buryo ariko ariko ntago byaba ari bibi ko wenda tuyibonye ayo manota ne reswe bwo ribika zano tukayitsinda gutwahita tugira amanota ngahe twaba twahita tugira amanota 8 ubwo twahita tugira amanota 9 twagira 9 twagira 9 ubwo twaba tugeje ya dutsinde oya Nigeria zadutsinde 9 yego ni twagira amanota 9 gutekereza ko rero Libya wenda na Beneza yagira ikindi kandi nge ntemeza ko niyo zayagira wabaze muri iyo mibare ukarata kujya mu gikombe cy'Afrika cyane nge nakora nko wakigiyemo wanazi ku yamanota wishyize muri avantage eh cyo dutsinze wishyize mu mwanya mwiza ariko noneho nge yigikinyi ntinya ni kirya cyamuniye ni kibi kirya cyamuniye ni kibi n'ukisora kugirira ubwoba koko tumaze no guhura inshuro nyinshi iyi devance ahura nayo niyi urabyibuka ko na match y'iwabo nyuma yuko twe twababanje igitego cya Jiliberi cyamuniye cyaje mu kigata gihindura ibintu ubwo rero ni ukwitonda kabisa umutoza nawe ngo afite icyizere ati yinda yizi uko twahuye meze siko nkimeze ubwo umunyamakuru yarambaje ati mu mikino duheruka guhura ibintu navugaga ati dukubise kenshi rwose ntabwo dukunze kwitsinda ati uko twahuye ubushize siko bimeze uretse ko no gutsinda na miliyoni ibyeritse yavugaga nabyo ubundi twagakwiye kuba tubiteganya kuko iyo home advantage kuba Ben ibitayifite wakabaye ivuga utari ko tugende ni 50-50 z'umuganizi kuri terenetre nanone iyo mibare nayo ishobora kubarika rwose yego ariko ubwo turamutse dutsinzwe izi mace aho ni dasi ubwo turanabihuza n'amasezerano y'uyu mutoza turamutse dutakaje Bene wenda tukanga rikaba yadutsinda muri izi mace ebyiri tugakuraho nta nota na rimwe uyu mutoza ntiyaba ari kwishyira habe oya kwaba ari ugukabya nanone habuze n'inota na rimwe igikombe cya Afurika waba utangiye kwereka ko cyangwa tuvuge idutsindiye ara Cote d'Ivoire kuko arege nyabuneka ibyo tuvuga FT ya vitere koro nziza Nigeria yaraje irahatsindirwa muri Cote d'Ivoire Libya irahakubitirwa Cote d'Ivoire ntibahatsindirwa u Rwanda bararuhokereza u Rwanda bararuhokereje baje hano ku mahoro turanganyije oya byaba bibarika nawe mwigisha yaba mwigisha ikizero kimufiti mwigisha biragoye ariko njye ikizere ndakimufite cyane cyane cy'umukino erega natwe rero nidazi ikibazo dufite igitego gituruka haragoye ariko mwigisha we yarabihinduye mwigisha asigaye ashaka igitego akakibona kikaba kimwe wenda avuga uti bibiri byabyo byagorana kubona bibiri byo byagorana ariko kimwe arakibona mwigisha ntabwo ni draw rero kuko ibyo bya Steve Muniyi uvuga nabyo kuva mu kibuga nta gitego biragoye draw ya hehe yo ku mahoro oya mahoro ndabona droit rere tour wa karakarakaraka umuntu munyarwanda ndifuza wini y'amavubo ariko ndebye bintu kwihagaze Bene ntabwo iri gutsindirwa muri Cote d'Ivoire uri we wese irahagutsindira ese ndashingira imvuga ko amavubo ariko ni iki gihindutse abakinyi twajyanye muri Cote d'Ivoire rwo duheruka nibo bagihari uretse Yohana reka nawe numvise usa n'umushidikanyaho yavuze ngo kubera imvune amazemo igihe ati bamwe dushobora no kubasiga tukazongera guhura ku mukino w'i Kigali bamaje kuri aba bakinnyi bo hanze ntabwo ari abimpresiyone n'abo bakinnyi bo hanze n'abo babonye mu myitozo ntacyo ari kurusha abahari n'ubundi ikipe tuzagira ni ugutegereza twabaye tuti ni Georgia Jiliberi ni Shutinus navugaga batatu b'imbere n'abo bamwireka eva bo hagati mu kibuga gusa imikino nisa ntitwavuga ngo uko ntabwo umupira ari forumire uko Nigeria yagiye ikatsindirwa uko Libya bayikubise bibiri kimwe ejo bundi ni nako natwe bazadutsinda gutyo ariko njyewe icyizere ndagiha ko ibyiryiri yabyo ntubimbaze njye nicyo ngiye kwicungiriza mu ryanjye ry'inahanga ako rimba tushaka kujya muri Afcon ntago Bene igiye kutwakira muri Bene ni muri Cote d'Ivoire ibyiya Abidjan bye yazaje yarwane nabyo we tsinde ho manda we sawa rero n'igikombe cya Afurika gishoboka ushobora kuvuga ngo urayikura ayo manota ugasanga niyo ribiraje ntuyitsinze banza utsindiye imikino ibiri nibyo none se neza uzajya mu gikombe cya Afurika unganya gusa erega nibyo mba musaba ntuze wa mugani nibyo Faustin iyo wavugaga Georgia kwizera niba byanze urashyiraho nde Samuel Nshuti niba byanze urashyiraho gite kandi nabo warebaho barese niba byanze n'abakinyi baringaniye burya nibyo mbore ngavuze secteur dufite niyi nyuma niyo ubwugarize ariko ukazashaka ibyo bitego nyine Georgia nibimwangira
nk'ubu ngubu Georgia turebe Leonidas nubundi ahagera no umunaniro avuye muri Amerika za Iskari zose akora usanga kenshi na kenshi match ya mbere Georgia kuyikina biramugora bimaze kuba umuco turabyibuka ni ya Benin ubucize ko aribwo yarakiyagera none nabwo agikandagira mu ikipe y'igihugu ariko iya resulta itwara neza ariko ubuntekereza ko umunaniro utazabweho Faustin azakina ku wa gatanu w'igitaha ariko byinshi azakina ku cyumweru azaza urugendo rwose nirufata iminsi itatu azagera azanyura hano cyangwa azahurirayo nabo oya no guhurirayo nabo none se tuvuge niba azagerayo ku wa kabiri bagakina ku wa gatanu ubwo munaniro azaba kimurimo oya kuko ahandi yazaga nko muri Libya yaje mbere y'umusumo mbere y'umusumo match izaba ku munsi w'ejo ari kumfasha ujeho mbere y'iminsi ibiri kumugira ngo umukino be ariko byose ni umunaniro ugenda rwo kuva muri Leta Zunze Z'Amerika ujya Cote d'Ivoire muri West Africa Escar indege ahaba yanyuze none se aha niba zahaguruka ku cyumweru bazakina ku cyumweru mu gitondo kina byatirwa n'icyo gihe ku wa mbere ku wa kabiri niyo yahagera yewe ku wa gatatu Rhode Island team ye izawutera ryari ni ku cyumweru ariko oya ariko harimo iminsi ku wa kabiri aramutse ageze muri Cote d'Ivoire umukino yawukina kandi ameze neza reka rero twumve mwigisha na Umborengo Mborenga yese abonera n'akajyo ko kuvuga kuri deribi bakamubajije rwose bati deribi urayumva ute reka twumve icy'umutoza n'umukinnyi yari yahisemo nyine kuganiriza itangazamakuru batubwira hanini imyiteguro yose abakinnyi bacye afite bameze gute muri rusange reka twumve uko biteguye duhere kuri Umborenga Fitina ni imyitozo myiza icyo navuga cyo ni uko imyitozo hano ya buri gihe ni imyitozo iba ari myiza kandi igamije intsinzi iri imbere groupe imeze neza uko iminsi iri kugenda igenda niko abakinnyi bashyashya bari kugenda baza ariko ni nabyo byongera imbaraga muri ekipe ndumva ibintu byose biri kugenda neza cyane icyo navuga ku banyamahanga si nta kintu kinini nabivugaho kuko yenda imyanzuro arayifatirwa gusa icyaba cyose ni uko iyo umukinnyi yiteguye gukina haza umunyamahanga ataza aba yiteguye gukina kandi nta kiba kigomba kumusubiza inyuma icyo navuga rero ku kipe y'igihugu ntabwo ari ukuvuga ngo ni ugukina cyane gusa n'izindi kompetisiyo zose twazikina kandi twe turi tayari ntabwo ari ukuvuga ni cyane gusa mu by'ukuri umukinnyi abereyeho gukina urumva nibapanga ko tugomba kuyikina match aho hagati tugomba kuyikina nta kibazo kuri njye nta kibazo nabibonamo kinini cyane ni imikino ibiri dufite ikomeye kandi izaduha icyizere cyo gukomeza imbere cyangwa cyo gusubira inyuma gusa icyo nabizeza ni uko muri imikino ibiri tujya gukina na Benin tuzakoresha imbaraga zose zishoboka kandi ndizera ko mu gihe tuzaba twakoresha imbaraga zose zishoboka Benin tuzayikuraho amanota ikintu cya mbere icyo navuga cya mbere ni uko nk'abakinnyi bakina basatira cyane baba baturutse hanze bafite byinshi batuzaniye kurusha yenda abakina mu gihugu indani kuko icyo navuga uruhande rw'inyuma rwo ntago umuntu aba arashudikanyaho cyane ariko uruhande rusatira abashaka ibitego nicyo kiba ari ikibazo buriya gikomeye gusa iyo dukomeje kubona abakinnyi bavuye hanze baza bakina mu mashampiyona meza natwe biradufasha kuba yenda hari intsinzi twageraho cyangwa tukinjiza ibitego mu buryo bworoshye you can see every coach has his own ideas about what different players have to do on different positions and you see that these new players as I said they have to adapt to the situations I'm asking them to do certain things but this is a normal situation if someone is coming new to a team and now we just have to see how quick this will work and after that then I can make a decision about if he can start or he will sit on the bench or he will wait for the next match for Chan only players who are playing in Africa are allowed to play so now the matches we are playing are matches where all the players from outside are coming in and can play so
for sure there will be players from outside that probably will start again, and the decision if I take some of these new players or one of these new players with us to Benin is still not made. It's still open, but even if we are not taking them to Benin, we are coming back for the second match, and then they might join us again when we are coming back from Ivory Coast to Kigali. Yes, Leonida Tichilero, Mutoza Frank Torsten Spritira. Umutoza Frank Torsten Spritira muri make ati aba bakinyi bashya bibasaba nyine kwiadaptar, ariko nanone bikajyana n'ibyo umutoza aba yateguye n'ibyo afite nabo n'ibyo bashoboye, hanyuma rero akagerageza kubahuza. Ati rero nibo bagomba kugerageza kwiadaptar ati kubyanya na cyane ati tugomba kutegura nabwo iyo mikino nyine tukareba uburyo ki twazayikina tugamije kuba twakwitwara neza. Muri make urebye Torsten Frank niho asa naho yerekeza kuri iyo mikino ibiri ari gutegura, yabo byacanditse n'iby'iki gikwete n'iyiti cyo gwatereti cyo kujya mu gikombe cy'Afrika. Cyane ko nabo bakinyi ntabwo twahita tuvuga ko bari bube beza mu cyumweru kimwe bari bwa kibabona batarajya no mu kibuga, gusa wumvishe mu mvugo ye harimo amakenga, ntabwo ari abakinyi ari yavuga ngo yabashimye yo muki nawo mborengo wumvesa shidikanya. Ubwo rero reka turebe cyo bazakora muri iyo mikino ibiri aka ka mborengo se tugasoreza uri Unidas. Haravuga ati umukinnyi abereyeho gukina, ati ibyo bya penale yo muhuza n'ikipe y'igihugu ako ngako turagasanga nyuma turaza kukitsaho mu buryo bwimbitse ikipe y'igihugu bijyanye none n'amatariki yazagenderaho bitewe naho izatombora. Ibyo nabyo ni ikindi uretse ko aho yajya hose kuko kuri 19 hazaba ari kuwa gatandatu, ntago wambwira ngo niba umukino uzakinwa ku itariki 20 wenda n'esheshatu cyangwa se 25 ngo abantu ntibakina kuwa gatandatu ngo kwa kangahe ubwo nuko ngo kwa gatandatu bakira kuwa mbere hakabara sample mambi bagahita babahuriza muri roka niyo bahuriye cyangwa abandi bakaba bahari niyo bahuriyemo kuwa kabiri, kuko ikigaragara abahamagawe n'ubundi bari kumwe n'abangaba bari kwitegura umukino w'ikipe y'igihugu ya Bene niba abandi n'ubundi bazongera bakagaruka, bivuze ko rasambuloma izaba n'ubundi isanzweho yabayeho ahubwo ikizaba kibayeho ari iminsi mike yo kuva muri iyo rasambuloma y'ikipe y'igihugu bakajya gukina umukino barangiza bagahita bayisubira. Club Sezor Unidas nta mpungenge zagira zikavuga ziti derby turayitegura iminsi ine gusa, club nta mpungenge zagira urumva kuko abakinnyi icyambere bari gukina wenda batari gukina nabo bari kwitoza kubahuriza hamwe mugahita mukina, ntekereza ko ibyo nabyo nta mpungenge zakabaye zibaho kuri ayo makipe yombi. Kubera ko kugira ngo icyo kintu abantu bacyumve, tubona abakinnyi bava mu makipe y'ibihugu bakava muri za Amerika y'epfo kuwa gatatu cyangwa se kuwa kane muri weekend ikipe yiwe niba ari Man City ifite umukino, niba ari Real Madrid afite umukino kandi yakoze urugendo rw'indege, ese abakinnyi bazakina umukino hano mu Rwanda nanjye mbona nta kibazo cyabamo, cyane ko umukino wa Benuri hano mu Rwanda abakinnyi direct bagisoza match y'Amavubi erega sinabeshi babanzamo urizo kipe zo ugiye no kureba uribaza uti harimo amasaha kugira ngo umukino ube, nimba byibuze amasaha arenga 18 ni kibazo cy'amasaha kuko se umukino wa champion bazaba bakina n'umwanya ni munini ni iminsi myinshi. Iyo minsi ne rero biroroshye ko abatoza bari gutegura abakinnyi basanganywe zirimo zirakora imyitozo apeli na reyo abo bakinnyi n'ubundi ni Rayon Sport ivuga iti nomborenga fiti na Neymarbre ni Muhire Keve wenda ni Neymarbre ni Muhire Keve na Omborenga bazabakinye mu Mavubi, yego wavuga bati umunaniro barawufite Neymarbre nawe azaba yitoza n'abandi baruhutse iminsi itatu nyinshi cyane. So ubwo rero kuri icyo kikipe Leonidas nta mpungenge ihari, ahubwo ngenda mbabaze hari krebe muri izo ngizo ebyiri iyi ntwigiri zivuga ko umukino waba uyigoye mu gihe baba bawukinnye. Uretse yewe icyo nakwita chantage, reka mbyite chantage, nta kipe iri gutaka ntayo niyo yataka nta mpamvu yabifite, hari biba mu mupira niba ari ibyo nakwita bya kabayicwende cyangwa se wa mwana bamenyereho gukora wenda ibintu abantu bakaba bafata ibintu gutya uko umutoza w'ikipe y'igihugu abitekereza n'ibindi biri kuvugwa abantu bakaba babyegeka kuri apeli ngo apeli nibishaka
nukuyibije kaho tuvuga ibiri reka nkubwire uko nawe kuyibije kaho barayibeshyira je mu byo mbona icyambere ikintu bayibeshyira ubu ngubu umukinyi sigaranye ni babiri da ni Tadeyo na nande Gilbert barafinda oya eh ndikumva mu manyamahanga bagiye hanze bagiye hanze Pavel sinabonye baramusize Mamadusi na Tadeyo byanze ku oya Mamadusi ubwo nawe nabonye ari mu myitozo umenye bataramuhamagaye nabonye Jim yo kumusubije Mamadusi yarayikoze cyangwa se Mauritania wende ishobora kwitarana hamagara byose bishoboka ariko reka tubere kubona muhamagaye aba bazakina kuwa gatandatu hari ubwo hari kuwa gatandatu hari uwo Victor Mbaoma APR abakinyi bayo nabo bazaba bari mu kipe cy'u Rwanda bagarutse nyine bahari Rayon Sport nayo ifite majari wa i Burundi.